Amahoro y'Imana nshuti bakunze mukurikiye Pacis TV, tugeze muri wa mwanya mwiza w'ikiganiro twigisha gusenga, kimwe mu biganiro umutegurirwa hano kuri Pacis TV. Nkuko tubimenyereye rero mu kiganiro cyacu ntabwo tuba turi twenyine, tuba turi kumwe nk'abatumirwa nkuko tugiye kubibona, abatumirwa tugiye kubana muri iki kiganiro. Nyenduwera Beatrice, tubahaye ikaze muri studio za Pacis TV. Tugendeye rero ku biganiro byagiye bibanza, murabizi ko tugenda tuganira n'imiryango itandukanye idufasha gusobanukirwa ndetse no kunguka byinshi mu bijyanye n'isengesho. Uyu munsi turi kumwe n'umuryango w'impuhwe z'Imana, nibo tugiye kubana. Mwakibwira abakurikiye Pacis TV ubundi tukimbika mu kiganiro. Murakoze. Nje nitwa Padiri Honore Bahire, ndi umuyobozi w'ingoro y'impuhwe z'Imana Kabuga, nkaba ndi na omoniye w'umuryango w'impuhwe z'Imana mu Rwanda. Murakoze cyane. Tugendeye kuri uyu mubyeyi nawe yakomeza yibwira abakurikiye Pacis TV. Murakoze cyane. Nitwa Rwamwana Immaculée, nkaba ndi mu muryango w'impuhwe z'Imana, nkaba ndi muri komite mu rwego rw'igihugu, nkaba umujyanama. Murakoze cyane. Murakoze rero kwibwira abadukurikiye, mwabyumvise ko abari bo tugiye kubana mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nyenduwera Beatrice nkuko mubimenyereye. Padiri rero tugusabye watuyoborera igikorwa cy'isengesho nkuko ikiganiro cyacu cyitwa twigishe gusenga, ntabwo twatangira ikiganiro tutabanje kwiragiza Imana. Murakoze cyane. Reka twishyira mu biganza by'Imana ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Nyagasani Mana yacu, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye, turagusaba utwohereze Roho Mutagatifu kugira ngo ayobore amagambo tugiye kuvuga, ubutumwa tugiye gutanga bube koko ubutumwa bumurikiwe nawe, maze abumviye ikiganiro bose ijambo ry'Imana ribagereho kandi rihindura umutima wabo. Tubigusabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri urakoze cyane rero, n'abakurikiye Pacis TV babonye ko twinjiye mu kiganiro cyacu. Dukomeje rero n'ikiganiro, twakwibaza tuti ese umuryango w'impuhwe z'Imana yaba ari iki? Nkawe ubimenyereye, ubizi, wagize n'amahirwe uwa Padiri wadusangiza natwe tukagira icyo twunguka ku bijyanye n'umuryango w'impuhwe z'Imana. Yego, urakoze cyane Beatrice. Muri Kiliziya habamo uburyo bwo guhura nk'abakristu bagize paruwase, ariko hakaba n'amatsinda. Nyuma ya misa ku cyumweru abakristu bashobora kwishyira hamwe bagasengera hamwe, bakagira gahunda zihariye. Ni muri ubwo rwego rero habaho imiryango twita imiryango ya Action Katolika, imiryango y'abasenga, imiryango ihuza abakristo. Umuryango rero w'impuhwe z'Imana ni umuryango watangiye ku cyifuzo cya Yezu. Ni mu gihe Yezu yabonekeraga Mutagatifu Mama Faustina. Uyu Faustina yari umubikira mu gihugu cya Polonye, yavutse mu 1905 apfa mu mwaka w'1938. Uwo mubikira rero yabaga mu muryango w'ababikira Bikira Mariya, umubyeyi w'impuhwe. Aza kugira amahirwe yo kugirana na Yezu ibiganiro bidasanzwe. Yezu rero yamuhaye ubutumwa mu byo yamusabye, rero mu byinshi yamusabye tudashobora kuvugira wenda muri kiganiro byose, wenda turagenda tubigarukaho. Icy'ingenzi Yezu yamusabye gushinga umuryango. Yezu yamusabye gushinga umuryango, biza kuba wenda urugendo rurerure. Uwo muryango niwo witwa umuryango w'impuhwe z'Imana. Wenda uraza kumbaza neza kugira ngo ngire n'ibindi sobanura, ariko muri make ni umuryango w'abakristo bishyira hamwe kugira ngo biyambaze impuhwe z'Imana kandi banazamamaze mu buzima bwabo bwa buri munsi. Urakoze cyane Padiri. Twagira ikibazo tukagira tuti ese Mama Faustina amaze kugira ayo mabonekerwa, ibyo byaba byarabaye ryari, hehe? Kuva yamaze kubonekerwa uwo muryango w'impuhwe z'Imana uhita utangira ako kanya, byaba byaragenze gute? Ni kuvuga tujye mu mateka y'uwo muryango. Kuvuga Mama Faustina yabonekewe urebye mu myaka ya nyuma y'ubuzima bwe nk'umubikira,
bya cyane kuko Yezu amusaba. Urebye Mama Faustin yadusigiye akanyamakuru, agatabo, wenda abadukurikira bashobora kukabona barakazi. Aka gatabo kitwa akanyamakuru k'impuhwe z'Imana. Muri aka gatabo rero ku ngingo ya 436 niho usanga ubwo butumwa, iki cyifuzo cya Yezu Kristo cyo ko Faustin ashinga umuryango. Ariko Faustin rero ntabwo yapfuye kubikora, yabanje kugisha inama abamugiraga inama, yabwiye padiri wamugiraga inama, abwira ababikira bagenzi be, ndetse agera no kwa musenyeri ababwira icyo cyifuzo cyo gushinga umuryango, kuko ntabwo yari azi neza umuryango Yezu yamusabye niba ari umuryango w'abihaye Imana cyangwa umuryango w'abarayiki. Byaje rero kuba ngombwa ko Faustin apfa icyo cyifuzo kitarashyirwa mu bikorwa. Nyuma y'urupfu rwe rero nibwo icyo cyifuzo cya Faustin, icyo cyifuzo cya Yezu Kristo cyaje gushyirwa mu bikorwa mu buryo, navuga mu buryo butandukanye. Habanje uwo muryango w'ababikira Faustin yakoreragamo, yabagamo ababikira biyambaza Bikira Mariya umubyeyi w'impuhwe. Abo babikira nibo ba mbere bavuze bati icyo cyifuzo cya Yezu Kristo ubwo ni twebwe yashakaga ko tugishyira mu bikorwa. Bahindura amategeko yabo mu mwaka w'1965, igihe Kiliziya yasabye imiryango yose guhindura imiterere, amategeko, bongera mu byo basabwa mu bigize umuryango wabo, bongeramo ibyo kwiyambaza impuhwe z'Imana. Ubwo ni uburyo bwa mbere, ni ukuvuga umuryango wa Faustin yasengeragamo niwe wabanje kubishyira mu bikorwa. Nyuma haza kuvuka undi mubikira atangiza undi muryango w'ababikira babana bifungirana badasohoka, babita abamoniale. Nawo uratangira witwa n'umuryango w'ababikira ba Yezu Nyirimpuhwe. Ariko ibyo byifuzo uko ari bibiri ntabwo byashyiraga mu bikorwa icyo Yezu yashakaga. Byaje kuba ngombwa ko Padiri Michel, ni mu mwaka w'1947, Padiri Michel Sopochko niwe wari umuyobozi wa roho wa Faustin, niwe watangije umuryango w'abarayiki wiyambaza impuhwe z'Imana. Uwo niwo rero imiryango yose yagiye ivuka nyuma twavuga ko ishamikiyeho, umuryango ugizwe n'abarayiki bishyira hamwe, bakaba bafite intego, bashinzwe ibintu bibiri: kwiyambaza impuhwe z'Imana no kuzamamaza, kuzimenyekanisha kugira ngo abantu bazimenye ku isi yose. Padiri, urakoze cyane ku bisobanuro urimo kugenda uduha ku bijyanye n'umuryango wanyu mubarizwamo. Ariko kandi tukagira tuti ese ni gute izo mpuhwe z'Imana niba byarahereye aho mu ibonekerwa, iyo miryango y'abihaye Imana ikaza ko abo babikira nk'uko mumaze kubitubwira, byaba bihura bite n'isengesho? Natangiye mvuga ngo ni umuryango w'abasenga. Umuryango w'impuhwe z'Imana ni umuryango w'abakristo ubigisha gusenga, ubigisha kubaho nk'umukristo wuzuye. Nk'uko natangiye mvuga, misa yo ku cyumweru, kuza mu misa ugataha ntabwo biba bihagije. Abakristo baba bakeneye ahandi hantu bahurira bakazirikana ku mayobera atandukanye y'ubuzima bwa roho, bakaniga no mu buryo babaho nk'abakristo. Rero umukristo muzima arangwa n'ibintu bibiri: hari uburyo usabana n'Imana, ari nabyo twita gusenga, uburyo bwawe bwo kubana n'Imana. Hakaba ubwo buryo bwawe bwo kubana n'Imana bugaragara no mu bikorwa byawe, uko ubana n'abandi bantu. Ko kubana n'Imana rero mu muryango w'impuhwe z'Imana niho dushyira imbaraga nyinshi. Ibyo uzajya wumva bavuga kwiyambaza impuhwe z'Imana. Kwiyambaza impuhwe z'Imana ni igikorwa gikubiyemo ibintu byinshi, ariko niho abagize umuryango w'impuhwe z'Imana bigira gusenga. Wenda nsobanura ku kwiyambaza impuhwe z'Imana harimo ibiki. Kwiyambaza impuhwe z'Imana, Yezu yahaye Faustin amabwiriza, anamwigisha uburyo bwo kwiyambaza impuhwe z'Imana. Twavuga ko ari nk'umwihariko w'abiyambaza impuhwe z'Imana. Yego, ni umwihariko.
w'abiyambaza impuhwe z'Imana. Kuko wenda tunasubiye inyuma, impuhwe z'Imana ubwazo, kuko kugira ngo umuryango uvuke nuko Yezu yabonye ko hari ikibazo cy'impuhwe ubwazo. Impuhwe ari uburyo bwo kubaho, kuvuga impuhwe Yezu ko yasobanuye Faustina nuko tubisanga mu byanditse bitagatifu. Impuhwe ni imiterere y'Imana. Imana ubwayo ni nyir'impuhwe. Imana igashaka ko abantu yaremye nabo bakwitwara nkayo. Ni Ivanjiri ya Luka umutwe wa 6 umurongo wa 36 itubwira ngo nimube abanyampuhwe nk'uko so mu ijoro ari umunyampuhwe. Uba umukristo agomba kwigana, agomba kwiga kubaho nk'uko Imana yamuremye imeze, kuko twaremwe mu ishusho ry'Imana. Rero ibyo ngibyo tubyiga gute? Imana yagiye twereka iyo shusho ko ikiranga kuruta ibindi ni uwo mutima ukorwaho n'ibibazo by'abantu. Tubibona mu igihe Imana itora Musa, yamubwiye ngo nabonye akaga, nabonye ibibazo Abayisiraheli bafite. Hari ahandi Musa n'Imana bamanutse bavuye ku musozi, bari bacumuye, sibyo? Imana iravuga iti se bano bantu bagirire gute? Musa asaba Imana ati ko tuzi ko uri umunyampuhwe, umunyambabazi ugiye kubarimbura bose. Imana yagiye yigaragaza rero, biza kurangira muri Yezu Kristo watwigishije. Yaduhaye ingero nyinshi mu nyigisho ze, harimo umugani w'umunyasamaritani w'impuhwe uzwi cyane. Umugani usozwa n'ijambo rya Yezu ati nawe genda ubigenze gutyo. Muri uwo mugani ikiranga umuntu ko harimo umusaserdoti, umuherezabitambo, umulevi, ariko wa munyasamaritani w'impuhwe ni ufite cya kimenyetso kimusanisha n'Imana, wa mutima ubona umuvandimwe wagize ikibazo, waguye, hanyuma ukamugirira impuhwe. Urakoze cyane Padiri rero ku bisobanuro uri kugenda uduha. Nshuti bakunzi mukurikiye Pacis TV, turi mu kiganiro twigishe gusenga, aho turi kumwe na Padiri Honoré Bahire ndetse na Immaculée baje kubana natwe muri iki kiganiro, aho turi kugenda tuganira ku bijyanye n'impuhwe z'Imana. Mwumvise uburyo impuhwe z'Imana zatangiye Mama Faustina abonekerwa, zikaza natwe ubwacu zikatugeraho, aho zifasha buri mukristo kwitagatifuza. Ariko tukibaza tuti Padiri rero tujya tubona mu buzima busanzwe, ushobora kumva umuntu avuze ngo wenda ngewe Beatrice Padiri yangiriye impuhwe ankorera ikintu runaka, wenda ngewe ntari nshoboye. Ese izo mpuhwe z'Imana zaba zihuriye hehe n'izo mpuhwe twebwe abantu tugirira? Yego, urakoze cyane. Kuvuga mu gisobanuro nari ntanze mu kanya nuko Imana ni nyir'impuhwe. Imana niyo ifite iyo kamere y'impuhwe z'Imana, tukaba twararemwe mu ishusho ry'Imana. Imana ikaba yaraturemye dusa nayo, cyangwa umuntu ashatse kubaho neza agomba kugerageza kubaho nk'uko Imana iriho. Rero impuhwe Imana itugirira n'impuhwe ngewe ngirira umuvandimwe wanjye, nuba ari cyo kibazo warumbajije. Imana itugirira impuhwe mu buryo butandukanye. Icya mbere wenda hari Zaburi 102 niyo isobanura ibijyanye n'izo mpuhwe z'Imana. Nuko Imana yitegereza umuntu, ko impuhwe ziva mu mutima, zikabanza kuba amarangamutima. Iyo Imana yitegereje umuntu ufite ikibazo, Imana ibabara mu mutima wayo, maze ikumva uwo mutima uyibwirije kugira ikintu ikora. Iyo Zaburi 103 niyo itubwira ngo Imana itubabarira ibyaha byacu byose kubera impuhwe zayo. Imana iratubabara, impuhwe zitera kubabarira. Imana ituvura indwara zacu zose. Imana ntabwo yakwishimira kubona umuntu urwaye ikamubona mu kaga ikamwihorera. Imana iratuvura. Ngo Imana niyo ngo yarura ubugingo bwacu mumva, ikadutamiriza, ikatwambika ubutoneshwe n'impuhwe. Ibyo byose ni usomye iyo Zaburi, wenda ugeze mu rugo nibwo wabona ibyiza by'izo mpuhwe z'Imana. Imana iratubabarira ibyaha, Imana ikatugirira neza, ari naho dushyiramo abashonji. Imana irabagaburira, afite inyota ikabiha icyo kunywa, abarwayi ikabavura,
n'ibindi byose byiza. Ukeneye akazi Imana irakamuha, wabuze urubyaro Imana iramugirira, watandukanye n'umuryango, ibyiza byose umuntu aba akeneye ku Mana, Imana irabimugirira. Ibyo ngibyo nizo mpuhwe Imana itugirira, ikanadusaba noneho muri rya tegeko nimube abanyampuhwe nk'uko Ese wo mu ijuru ari umunyampuhwe. Biraza kutujyana muri evanjiri y'urubanza rw'imperuka, ubwo Yezu yatubwiye ati nari nshonje mumpa icyo kurya, nari mfite inyota mumpa icyo kunywa, nari umugenzi muracumbikira, ari nabyo twita twebwe ibikorwa by'impuhwe. Padi urakoze cyane, ariko kandi tukiri aho ngaho twagira tuti ese nkawe wagiriwe amahirwe yo kuyobora uwo muryango w'impuhwe z'Imana, ubona ari iki bifasha abakristo muri iki gihe? Urakoze cyane. Umuryango w'impuhwe z'Imana waziye igihe, ko mvuga amateka ya Faustina niba yaravutse mu mwaka w'1905, urumva ni mu gihe mu gihugu cya Polonye no ku isi, yavutse hagati y'intambara ya mbere n'intambara ya kabiri y'isi, igihe abantu barimo kwicana. Twebwe mu Rwanda tukavuga impuhwe, umuryango w'impuhwe z'Imana, urebye n'ukuntu wageze mu gihugu, waje kwamamara cyane no kugera ku bantu benshi nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Urebye abatangiye watangiye nko muri abantu batangiye kwiyambaza impuhwe z'Imana mu Rwanda mwaka w'1992, ari nabwo agatabo ka mbere kabonetse k'impuhwe z'Imana, abantu batangira kwiga kuvuga ishapure. Muri 1994 abantu abahunze, abagize ibibazo bagiye biyambaza impuhwe z'Imana. Urebye amateka y'ingoro yo mu Ruhango nayo ajyanye no kwiyambaza impuhwe z'Imana muri 1994 na nyuma yaho. Noneho tuvuye muri jenoside, tuvuye mu gihugu, tuvuye mu bihe bibi, abantu bagiye barangwa n'inabi. Jenoside yararangiye, mu gihugu hasigara abana b'imfubyi, ari abapfakazi, hari abantu bagiye bagirwaho ingaruka cyane, bakeneye rero abantu bagombaga kwisungana kugira ngo umwe agirire mugenzi we uwo mutima mwiza. Ikibazo cya mugenzi wawe, ikibazo cya mugenzi wanjye simbeho nkaho kitandeba. Ufite bibiri, ufite nkuko Yezu yabivugaga, ufite amakanzu abiri akagerageza usaranganya kugira ngo twese tuzamukire hamwe. Wenda muri make niko nabivuga, donc impuhwe zaje ari igisubizo kugira ngo twebwe abanyuze muri ayo mateka mabi tubanze twakira impuhwe z'Imana. Ndibuka Yezu ahura n'abigishwa be nyuma amaze kuzuka, yahuye na ba Petero n'abandi bigishwa bari mu nzu bafunze. Nyuma y'ibyago, nyuma y'ibibazo, ikintu cya mbere nuko abantu bifungirana, buri wese akiheza adashaka kugira uwo avugana nawe. Yezu Nyirimpuhwe yadusanze muri icyo cyumba, mu nguni zacu twese aratubwira nimugire amahoro. Yezu amaze kutubwira ngo nitugire amahoro, yabwiye abigishwa nibafungure icyumba bajye hanze, bajye kwamamaza inkuru nziza. Rero maze kuzihabwa, maze kwakira izo mpuhwe, Yezu yansabye kugenda kuzitanga. Ubutumwa bwa mbere Yezu yatanze bwari ubutumwa bw'amahoro, ubutumwa bw'imbabazi, noneho n'ubutumwa bw'urukundo. Padiri arakoze cyane. Rero muri kumva byinshi ari kugenda adusangiza ku bijyanye n'impuhwe z'Imana. Hari ibyo tuba tuzi, ariko kandi hari n'ibyo tuba tutazi. Si Padiri gusa turi kumwe rero, kuko turi kumwe n'umubyeyi hariya ni Immaculée. Immaculée yagize amahirwe yo kuba mu muryango w'impuhwe z'Imana. Immaculée rero nawe twaguhaye ikaze muri studio za Pacis TV, ariko kandi tukibaza tuti turabona uri umubyeyi wagize ayo mahirwe, kuko ntitwabura kukubaza ngo mbere yuko ujya mu muryango w'impuhwe z'Imana byari bimeze gute? Ese aho ugereyemo n'iki wungukiye muri uwo muryango? Murakoze. Mbere yuko njya mu muryango w'impuhwe z'Imana, nari muri charismatique, ariko ntabwo natinzemo cyane.
ku buryo nije mu muryango w'impuhwe z'Imana numva bisa naho ari igisubizo, karisimatike ari inzira ingeza mu muryango w'impuhwe z'Imana, aho numva nagombaga gukorera ubutumwa. Muri karisimatike nari mu ikipe y'impuhwe, ariko ngeze mu muryango w'impuhwe z'Imana numvise yuko ari aho ngomba gukorera ubutumwa. Maze gusobanukirwa rero n'iby'impuhwe z'Imana, ntabwo byavuye ku kintu kiremereye, nta n'uwaje avuga ngo impuhwe z'Imana, ahubwo byareye ku kantu gatoya gusa, kuri depri ya Yezu nyir'impuhwe nasomye iramfata, imfashe ntangira kuyikwirakwiza mu bandi, numva ari ubutumwa, ari inshingano, kuko Yezu yavugaga ati muzishyira ahantu hose, mu mashuri, mu makereshe, mu bitaro, mu mapurizo. Numva kije ari ubutumwa mpawe. Ubwo rero ninjira mu muryango w'impuhwe z'Imana, numva icya mbere kuri ako gapapuro cyamfashe cyane nuko yatubwira ngo kubabarira, babarira nta kindi kintu, pardonner sans condition, nta kindi kintu cyamananiza ubishyizeho cyangwa ushakishije. Ubwo rero icyo kintu numva ngomba kucyitaho, numva ngomba kubabarira buri muntu wese. Kandi kuri ako gapapuro hariho ko roho z'abantu ziratakara, ngo bigasa n'urwembe rwahuranya ku mutima wa Yesu. Akavuga yinginga ati, wowe, ubwo yabwiraga nyine n'umumama witwa Mama Karumera, amubwira ati, wowe mbabarira kugira ngo roho z'abantu zikire, zitakomeza gutakara, ukwirakwiza ayo mashusho ahantu hose. Ubwo rero ndavuga nti, muri izo nzembe zimushwanyaguriza umutima harimo urwanjye, kandi noneho kugira ngo rwose abantu bagere ku mukiro, kuko iyi shusho igeze kuri buri muntu wese. Kandi noneho hirya hari aho yavugaga ku umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana, naho icyumweru cya kabiri gikurikira Pasika, avuga ati abantu bose bazaza muri icyo cyumweru cy'impuhwe bazabona umukiro. Ubwo rero numva yuko ari umurimo wanjye. Nari ntarabona petit journal, ntabwo nari nyizi, ariko twari dufite ibitabo. Nyuma yaho twagiye tubona ibitabo by'uwo mama, yanditse ibitabo bibiri byitwa Pensée et Réflexion. Ubwo niho numvise yuko ngize imbaraga zo gukora ubutumwa bw'impuhwe z'Imana. Ntabwo rero wenda nubwo insanganyamatsiko tuvuga ngo twigishe gusenga, uvuga ngo mu muryango wacu habumbiyemo ubutumwa butatu. Hari uko gusenga, hari kwamamaza impuhwe z'Imana ni mu magambo, kandi noneho n'ibikorwa by'impuhwe z'Imana. Ubwo rero numva yuko ari umurimo, ari ubutumwa birenze gusenga, birenze cya kinini nakoraga wenda ahandi muri intercession ya karisimatike. Ni ubutumwa bubumbye ibyo bintu bitatu umunyampuhwe agomba kuzuza. Urakoze cyane Immaculée. Tugendeye kuri ibyo mutuganiriye, twagira tuti ese hari nk'ababyeyi bagenzi bawe urabizi baba bari hano hanze mu buzima busanzwe, ariko batagize amahirwe yo kuba muri iyo miryango ya Action Gatolika cyangwa se no mu makominote mashya ngo babe bahuriramo basenga. Ugendeye ku byo wungukiye muri uyu muryango, niki wababwira muri aka kanya? Muri uyu muryango rero, ikintu nabwira ababyeyi bagenzi banjye
ni ikintu cyo kwiringira impuhwe z'Imana, kwiringira Yezu Nyirimpuhwe. Ku ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe hari aho baranditse ngo Yezu ndakwizera. Yezu ndakwizera ni Yezu ubwo wabwiye Mama Faustina ati bashushanye ishusho bandikaho Yezu ndakwizera. Iryo jambo rero rifite imbaraga nyinshi, rifite ububasha mu bibazo bitandukanye byinshi ababyeyi bagenda bahura nabyo. Hari icyo kintu cyo kwiringira impuhwe z'Imana, ukazizera ukanazibona kuko zikora. Nashishikariza rero buri wese kugira ngo ni ukuri yegere impuhwe z'Imana, asobanukirwe n'impuhwe z'Imana. Kera ntarajya wenda mu mpuhwe wagira ngo nari ntarumva misa, kuko aho ngere mu mpuhwe niho nsanga igitambo cya misa cyose kuva mu ntangiriro kujya gisoza havuga impuhwe z'Imana. Noneho bapfaga kuvuga nkumva sinzi ahantu binyahuranyije, nkumva ko Yezu Nyirimpuhwe afite ububasha n'imbaraga ntashobora kuvuga. Nubwo navugaga haga abavandimwe amashusho, havugaga ntimumenye ntimuteremo imisumari, kuko hari ukuntu agira cyakomeka wenda ku gikuta gateramo umusumari. Ntimuteremo umusumari, iyi ni ishusho nzima. Yezu Nyirimpuhwe ni muzima. Kubera rero n'amasezerano yagendaga asezeranya muri ubwo butumwa yahaye Mama Faustina, narabifataga nkumva ari ibyanjye, nkumva mbyemera. Nanjye rero ndashishikariza abandi batunga iyo shusho ya Yezu Nyirimpuhwe, biyambaza impuhwe z'Imana, bavuga ishapule y'impuhwe z'Imana, isaha ya 9, isaha y'impuhwe. Ibyo Yezu avuga ntabeshya, ni ukuri. Tumwizirikeho kandi ari kumwe natwe kandi arakora. Urakoze cyane. Ushobora kuba ari bwo ugifungura televiziyo yawe, turi mu kiganiro Twigishe Gusenga, aho turi kumwe na Padiri Honoré Bahire, umuyobozi w'ingoro ya Yezu Nyirimpuhwe i Kabuga, ndetse na Rwamwana Immaculée. Aba nibo turi kumwe muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Tukiri mu kiganiro rero Padiri, twakibaza tuti ese hari igice runaka, ndibaza niba wenda turi mu mpuhwe z'Imana, haba hari ikigero runaka, tuvuge niba ari abamama cyangwa ababyeyi, impuhwe z'Imana zaba zijyamo abahe bantu? Ese urubyiruko rwemerewe kujyamo, abana bemerewe kujyamo, ababyeyi bemerewe kujyamo? Byaba byubakitse gute kuri urwo ruhande? Yego, urakoze cyane Beatrice. Umuryango w'impuhwe z'Imana ni umuryango ugenewe abantu bose, kuko ikibazo cy'impuhwe z'Imana ni ikibazo kireba abantu bose, n'abihaye Imana, ndetse nta muntu udakeneye impuhwe z'Imana. Mu bapadiri, mu babikira, mu bafrere, mu miryango. Niyo mpamvu twese dukanguriwe. Ndibuka Papa Yohani Paul wa II ashyira Faustina mu rwego rw'abatagatifu hari ku itariki 30 z'ukwa 4 mwaka 2000, yavuze ati isi yose ikeneye impuhwe z'Imana. Impuhwe z'Imana ni umuti ku bibazo byugarije isi. Papa atinda ku wa mwijima, ngo Yezu, ngo isi yacu imeze nk'ahantu huzuye umwijima, noneho Yezu aba yinjira muri icyo cyumba kirimo umwijima. Umwijima turimo twese, yaba abasaza bafite umwanya mu mpuhwe z'Imana, urubyiruko, abana. Wenda mvuye mu nyigisho nkajya muri pratique, mu bintu bisanzwe mu miryango yacu hirya no hino mu maparuwase, umuryango w'impuhwe z'Imana twakira abantu bose. Dufite ihuriro ry'abantu bakuru, abapapa, abamama, nk'uyu mubyeyi turi kumwe. Hari urubyiruko, natanga urugero, dufite urubyiruko rukomeye mu mashuri, nka Diocese ya Kibungo yari yaratangiye ubutumwa mu mashuri, ku buryo abajene bo muri kaminuza biyambaza impuhwe z'Imana kandi bakazamamaza. Mu maparuwase twashyizeho n'amatsinda y'abana, nko i Kabuga niho nzi cyane, hari amatsinda y'abana bajya badufasha no kuyobora amasengesho minsi mikuru y'impuhwe z'Imana.
ibyiciro byose impuhwe z'Imana zirakenewe. Padiri, kugira ngo umuntu azemo, kuba umukristo birahagije gusa kugira ngo umuntu aze muri iryo tsinda ry'impuhwe z'Imana? Yego, umukristo ni kuvuga umuntu uhabwa amasakaramentu, umuntu udafite imiziro muri kiliziya, kuba warabatijwe, kuba uhabwa amasakaramentu yose, uhabwa karibu mu muryango w'impuhwe z'Imana. Yego. Padiri, urakoze cyane. Tugana ku musozo w'ikiganiro, sibyo? Uri n'umuyobozi, ukaba umupadiri by'akarusho, uyoboye uwo muryango w'impuhwe z'Imana, kandi urabizi ko ntabwo twumva ibintu kimwe. Ubu nanjye wenda hari ibyo numvise ari ubwa mbere, nkaba nari nzi ko kugira ngo umuntu aze mu muryango w'impuhwe z'Imana hari icyo bisaba, ariko nkaba maze gusobanukirwa. Ni iki wabwira abakurikiye Pacis TV ku bw'iki kiganiro dukoze nk'umuntu w'umuyobozi byongeye w'umupadiri? Yego, ni ikibazo cyiza ariko kinakomeye, ndagerageza kugisubiza mvuga nti dufite amahirwe kuko iyo mvuganye n'umuntu nkamubwira iby'impuhwe z'Imana, umuntu arambwira ngo yo ibintu kuki mutabitubwiye kare. Ariko nk'abatuye umujyi wa Kigali turi hafi y'Igicumbi, Kabuga tuhita igicumbi cy'impuhwe z'Imana, kuko ugeze ku ngoro y'impuhwe z'Imana Kabuga uhasanga ibintu byose, usibye amashapere avuga iby'impuhwe z'Imana, uhasanga abapadiri biteguye kwigisha ku mpuhwe z'Imana, uhabasanga Kabuga cyangwa ukabatumira. Nuko turi mu bihe bidasanzwe, ariko ubundi nibwo butumwa bwacu bwa mbere, ni ukwiyambaza no kwamamaza impuhwe z'Imana. Ushobora no kubatumira mu maparuwase, cyangwa ugakora na gahunda umwiherero, kuko izi mpuhwe Yezu yavuze ko ari amahirwe, kuko nyuma impuhwe zifite igihe cyazo. Urabizi ko isi izarangirana n'urubanza. Mbere y'uko Yezu rero aza nk'umucamanza, yabanje kuza nk'umunyampuhwe, kugira ngo abashaka guhinduka, abashaka gusaba imbabazi bazisabe. Ibyo yise kwijugunya mu nyanja y'impuhwe z'Imana. Ibyo ngibyo bizabanziriza rero umuntu uzanangira umutima yarumvise ubutumwa, ku munsi w'urubanza ntabwo azagira icyo avuga ngo njye ntabwo nigeze mbyumva. I Kabuga rero hari ibintu byose, usibye amashapere, usibye abapadiri, hari ibitabo tugurisha bishobora gufasha umuntu, nk'ako kadepliye umubyeyi yavuze. Dufite udutabo dufasha abakristo kumenya izo mpuhwe z'Imana, kuziyambaza no kuzamamaza. Padiri, turi mu minsi ikomeye kandi iruhije, urumva abantu ntibagihura, kandi ni ngombwa ko kuko tunasenga haba hari uburyo mwubatse kugira ngo ejo abakristo cyangwa se abantu babarizwa muri uwo muryango w'impuhwe z'Imana batazacika intege bitewe n'uko tutagihura, mu rwego rwo kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya COVID-19. Yego, urakoze kuvuga icyo twagerageje gukora. Twagerageje gukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga bigezweho. Yego, i Kabuga ntabwo turagira radiyo, ntabwo turagira televiziyo, ariko dukoresha ibikoresho bya kiliziya. na radiyo ya kiliziya izwi cyane, ni televiziyo, ndakeka n'iki kiganiro. Ni nayo mpamvu mwaje hano. Yego, ni kugira ngo abakunzi ba Pacis TV, abakristo badukurikira babimenye, kandi nkeka ko atari ubwa mbere n'ubwa nyuma. Tuzagenda tubikoresha kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu. Hari n'ubundi buryo dukoresha, ni ukuvuga ubu ngubu usibye radiyo, usibye televiziyo, ariko abakristo tuvugana nabo dukoresheje imbuga nkoranyambaga. Bashobora kutubona, hari ubutumwa tujya dutanga kuri YouTube, kuri Facebook, kuri WhatsApp, bukagera ku bantu, yaba inyigisho cyangwa ubundi butumwa tuba dushaka kubagezaho. Ndumva mwarabishoboye ubwo mukoresha imbuga nkoranyambaga, birihuta, kandi ndumva n'abakristo bacu basobanutse ku buryo babimenya. Tugana ku musozo, twaha Immaculée nk'umunota umwe ku bw'iki kiganiro, akagira icyo asangiza abakurikiye Pacis TV. Umunota umwe. Murakoze. Muri uwo munota umwe mpaye, ndabanza kubashimira. Urakoze cyane. Ndashimira na Padiri Umaniya wacu,
wansabye kuza. Mu by'ukuri ni amahirwe kubona kuko tubasha kugera aha ngaha kugira ngo tubwire bose. Ni nka bya bindi rero ngo Emi yabampaye igitabo arakimira. Jewe rero ubwo ngubwo nanjye mva iki gitabo ntakigiranya kugira ngo abantu bose barebe. Ariko ntibishoboka ibyo byose nk'uko mubivuze, ubwo tuzagenda tugira akanya ko kugira ngo tuze dusangize abantu bose ibikubiyemo. Urakoze cyane Padiri, tuguhaye umunota nawe kugira ngo ugire icyo uvuga kuri iki kiganiro. Yego, ndabashimira cyane, nshimira ubuyobozi bwa Pacis TV, ariko mboneyeho n'umwanya wo gutanga ubutumwa. Tugiye gutangira iminsi 9 yo kwitegura umunsi mukuru wa Mutagatifu Faustina, ubundi ukwezi kwa 10 tariki 5 z'ukwa 10 nibwo twizihiza umunsi mukuru wa Mutagatifu Mama Faustina, umunyamabanga w'impuhwe z'Imana. Noveni izatangira ejo kuri 25. Noneho tuzaba tuzifatanya mu isengesho, kandi dushaka uyu mwaka kuzirikana cyane cyane guhuza Ukaristiya. Faustina yakundaga Ukaristiya cyane, tuyibonemo isoko y'amahoro, isoko y'ubwiyunge, kandi tukanatekereza ko imbaraga z'Ukaristiya zishobora gutsinda n'iki cyorezo cya coronavirus. Turizera ko Imana ku bw'isengesho ryacu tuzaba twavuze, nta cyago na kimwe kirusha impuhwe z'Imana imbaraga. Kubwa Yezu Kristo, kubw'impuhwe z'Imana tuzatsinda, kandi turizera ko vuba tuzongera guhura tukahimbaza impuhwe z'Imana. Urakoze cyane Padiri. Twari mu kiganiro twigishe gusenga kuri Pacis TV. Dushimire cyane abatumirwa bacu Rwamana Immaculée ndetse na Padiri Honoré Bahire ku kiganiro cyiza tugiranye. Diaruwera Beatrice, naho utaha komeze kunogerwa na gahunda Pacis TV yabateguriye.